tubaye ikaze mu kiganiro Cafe Sport. Kuri uyu munsi tugiye kugaruka ku ikipe ya Rayon Sport, ariko uyu munsi turaza kurebera hamwe umusanzu w'abafana cyangwa se abanyamuryango muri rusange. Ikipe ya Rayon Sport ni ikipe mu myaka ya vuba hano yagaragaye mu bijyanye na organisation y'abafana ku bijyanye no gutanga umusanzu wabo. Ese koko uyu munsi abafana mu gihe hakivugwa ibibazo bitandukanye by'umwihariko bifitanye isano n'amikoro, aba bafana bo aho bari nubwo batemerewe kugeza ubu ngubu muri stade, nubwo umwaka w'imikino uzatangira mu gihe cy'amezi abiri ari imbere bazaba bemerewe, ariko se abafana mu by'ukuri umusanzu wabo ni uwuhe mu ikipe ya Rayon Sport? Hano rero muri studio ndi kumwe na Mike Runigababisha, akaba ari umunyamuryango n'umufana w'ikipe ya Rayon Sport, akaba ari umwe mu by'ukuri mu batangije ibijyanye na fan base ndetse no kusarura cyangwa se gukura umusaruro mu bafana ku bijyanye na mikoro. Mike, ikaze. Ubwa kabiri tubanye hano muri Cafe Sport. Ubwa kabiri. Turi kumwe kandi na Matic, benshi bazi, nawe ni umufana w'ikipe ya Rayon Sport nk'uko mubibona mu myambaro ye. Matic rero Shimimana Emmanuel, ariko benshi bamuzi nka Matic, akaba ari umwe mu batangije nabo uru rugendo nyine rwo gusaruza mu bafana, by'umwihariko gutanga umusanzu wabo ku iterambere rya ekipe. Matic, ikaze. Koze cyane Sabi. Ariko nanone ukaba umufana wa Chelsea navugaga mu kanya. Yego. Ni ukuvuga ko hari ubururu n'umweru niho werekeza. Okay. Nabo rero turi bubane muri kino kiganiro, ariko mu kanya gato nanone turaza kuba twakira n'abandi bantu baza kwamamaza ibikorwa byabo, ni abafatanyabikorwa bacu hano kuri RBA. Mike, uyu munsi ikipe ibayeho umwaka n'igice nta bafana kuri stade, ikipe yavuzwemo ibibazo byinshi cyane bifitanye isano n'amikoro, ibibazo bifitanye isano n'ubuyobozi, ntabwo tubica ku ruhande, ari naho wenda ari nabyo byabimburiye ibindi bibazo. Ariko uyu munsi twagiye tubona ibisubizo byagiye bitangwa ku bijyanye n'ubuyobozi, nubwo abantu batabivugaho rumwe, ariko ku bijyanye namwe abafana, cyane cyane abafana b'abanyamuryango, hari n'abafana batari abanyamuryango, abafana b'abanyamuryango, mwebwe uyu munsi muhagaze mute? Iyi kipe yavuguruwe mu mategeko, mu buyobozi, muri kuyireba mu zihe ndorerwamo? Murakoze. Sinzi uko tureba ikipe cyangwa se uko duhagaze twebwe, uko tubona ikipe. Uko tubona ikipe ngira ngo tubibona mu buryo butandukanye, ariko mu buryo ngira ngo bumwe bugaragara kuri buri wese, umufana wa Rayon Sport, umukunzi wa Rayon Sport aba afite impungenge cyangwa agaragaza impungenge. Kugaragaza impungenge rero nk'uko bivuze, harimo byinshi byagiye bicamo ibyo bibazo mu miyoborere, ibibazo mu guhindagurikira k'ubuyobozi. Kugeza uyu munsi rero uko twebwe abafana tubona ekipe, ntabwo ari ya ekipe wavuga ngo none aha ni umunsi ni ya ekipe ishimishije. Ntabwo naba mbeshye mvuze gutyo ko abafana bishimye ko ekipe imeze. Ntabwo mu buryo bworoshye cyangwa igisubizo cyiza ni uko uyu munsi uko bihagaze nyuma y'ibyo byose, kugeza nanone ntabwo ekipe iratanga icyizere. Ngira ngo abafana ntabwo bari poze ku buryo bumva ko ikipe yabo iri kuri rwa rwego bumva bayifuzaho. Matiki, nawe ikibazo kirakureba, ariko Mike asa nkaho mu mvugo ye reka nkoreshe imvugo y'ubu ngubu, nta confidence. Ari kuvuga ikipe nta confidence. Ese nawe Matiki, uyu munsi aho uhagaze, hari ishema kuba umufana wa Rayon Sport uyu munsi bitewe n'ibyo byose nagiye mvuga? Oya, ishema ryo ntaryo kwaba ari ukubeshya, kubera ko umusaruro wa ekipe duhereye wenda mu mwaka ushize
kugeza n'uyu munsi wa none mu gihe cy'isoko ni ikipe idatanga icyizere. So rero nk'umufana w'umunyamuryango ntabwo nibonamo icyizere ngo mvuge ngo ndishimye ko ariyo ekipe. Mu by'ukuri uyu munsi wa none naba ndi fieri yo kumva ko naba mfite, ku buryo numva ko yajya mu irushanwa ikajya guhatanwa, mfite icyizere ko ishobora kugira. So ntabwo biraba perfect cyangwa se ntabwo biragera ku rwego rushimishije twebwe abafana. None iyo tuvuze ngo icyizere cyaratakaye, cyatakariye hehe? Hari uburyo bubiri mbibonamo. Icya mbere cyo ni uko nk'umunyamuryango wa Rayon Sport nuko mbona yuko Rayon Sport yataye icyo navuga nka statut yayo. Ubundi Rayon Sport ni ikipe irwanira ibikombe, ni ikipe ihora irwana no gusohoka, ariko bijyanye n'umusaruro wabonetse umwaka ushize, njye naba mbeshye ku myaka yanjye maze muri Rayon Sport cyangwa se kuva namenya ubwenge nyizi mu bwa mbere nari mbonye Rayon Sport iri ku mwanya wa 7, Rayon Sport itarwanira umwanya wo gusohoka. Uyu munsi wa none nibwo bwa mbere ndi kubona ikipe ya Rayon Sport iri ku isoko ariko idakomanga umuryango ngo wumve yuko iri kujegeza ishaka abakinnyi bafatika. So aho bituruka rero ni kuri iyo mihindagurikire yabaye, uko mbibona yatakaje ka kantu kabareye, kuko Rayon Sport tuyizeri umuryango urimo abantu bose, ariko uyu munsi wa none ntabwo ukiri umuryango kubera ko harimo abanyamuryango bataye icyo. Reka mbivuge gutyo, hari abanyamuryango batakaje kuba abanyamuryango. Uyu munsi wa none wenda birashoboka ko ubuyobozi bushobora kuzagira icyo bikora, apana twebwe abafana gusa bibumbe muri za fan club, kuko ni ku itegeko rivuga uyu munsi wa none. Ariko noneho uko twenda tujya tubigana na bagenzi bacu muri za fan club, ntabwo ubushobozi bwa za fan club dufite ubushobozi bwo gutunga ikipe. Urumva ni Rayon Sport yatakaje bwa wa mwimerere yabagamo, kuko yabaga ifite abandi bantu batandukanye inyuma ya za fan club n'abandi bantu bandi bari ku ruhande. Ni muri ubwo buryo njye mbona abo bantu uvuga bari ku ruhande ni abanyamuryango. Ni bantu ki abo bantu uvuga bari ku ruhande? Ni abafana, ni abanyamuryango, ni abaterankunga, ni bande? Ni abanyamuryango kuko wenda tugendeye kuri iriya statut ya RGB yatesheje agaciro, bivuge gutyo. Statut nshyashya yaje itakaza abanyamuryango ba mbere, yemeza abashyashya, ariko mu by'ukuri ugiye kureba muri filozofi y'uburyo ekipe ya Rayon Sport yakagombye kuba iriho, ni ukuvuga ngo hari abanyamuryango bayo ba mbere bari bayifatiye runini mu rwego rw'imisanzu, mu rwego rwo kwitera inkunga mu buryo butandukanye, bakananyura no muri ubwo buryo bwa za fan club. Kuko za fan club wenda nuko tutahereye ariko zaje zije gusapotinga ubwo bushobozi bw'abo banyamuryango bandi. Uyu munsi wa none rero ahubwo noneho babandi ntibemewe, ubu ni ukuvuga ngo bose ni za fan club. Ni imivugurire mishya, bavuga ko imini mishya bamugani ngo hari ukuntu abantu bitagira, ariko nkeka yuko ntabwo birahura neza. Hari abanyamuryango bagomba nk'umuryango nyine, donc apana kumva ko ari ababimbuye muri za fan club gusa. Mike, aho ngaho Mathieu ari gusa nkaho akomoza kuri statut nshyashya ya Rayon Sport. Uri umwe mu bantu bagiye mu matora, banatoye ubuyobozi buriho uyu munsi, ariko mbere yo gutora ubuyobozi buriho uyu munsi mwabanje gutora statut nshyashya ya Rayon Sport. Mugani w'abaturanyi waduhaye ido n'ido. Mathieu yavuze ngo RGB yajugunye cyangwa se yaretse statut Rayon Sport agenderagaho. Mwebwe abanyamuryango mutora indi statut, ntabwo ari RGB yayitoye, nimwe mwayitoreye. Statut yari iriho ni y'ubu ngubu. Ndagira ngo ugire icyo ubwira Mathieu. Icya mbere bigaduhere kuri iyo statut yavugaga ya mbere kuko zose ngenda zizi zose kuva ku ya 2013 zose nagiye 2013 2017 ngira ngo 2019 nibyo ya 2019. Ni ukuvuga ngo dufate yari current yandi yasimbuye indi y'ejo bundi, donc iyi yaje isimbura iriya iyo ku Muhazi. Ni ukuvuga ngo iyo ku Muhazi
habaga harimo abaperezida baza fan club, ni ukuvuga ngo ubunyamuryango bushingira umunyamuryango agomba kuba ari muri fan club, ariko hakabamo n'ikindi cyiciro cy'abayoboye Rayon Sport, donc abaperezida d'honneur, abayoboye babita abaperezida d'honneur. Ni ukuvuga ngo iyo ngiyo abo bantu bose yarabemeraga, hakiyongeraho n'ayo makomisiyo yandi tugenda tukitorera. Mu by'ukuri yaje turi muri assemblée générale, nibyo yaraje turi muri assemblée générale, ndavuga iyi ngiyi yagiye uyu munsi. Sinibaza rero nimba iyo ngiyo ni stati yaje basanga muri assemblée générale, ni stati, donc twayiboneye muri assemblée draft yayo, imbanziriza mushinga yayo, byose twayiboneye muri assemblée générale. Umunsi w'amatora, ni ukuvuga ngo n'ubundi simpamya neza ko n'ubundi ko harimo zimwe mu ngingo zimwe na zimwe zitumvikanagaho. Ubundi yagombaga kuba iyi ngiyi yagombaga kuba editing, bakongera bakazayigarura tukayemeza, kuko ntago iyi ngiyi ariyo ya final. Ntekereza ko atari final iyi ngiyi. Iyi ngiyi ntabwo ari final. kubera iki kandi mwarayitoye? Kubera ko hari oya, sinzi ukuntu wenda ubwo babikoze, ariko twebwe hari ibyo tutemeranyaga na, donc birimo ko hari n'ibyo twagiye duhindura ako kanya. Nose ubundi wahindura ako kanya ikintu kimwe kitata, ako kanya kigahita cyemezwa, kiba edited ako kanya kigahita kinemezwa. Ntekereza ko hagomba kuba indi assemblée générale kugira ngo twemeze ino stati, kuko hari ibigomba gukosorwamo. Ariko ubuyobozi buriho uyu munsi bwatowe mushingiye kuri iyo stati? Nibyo, ariko nabyo nibyo mvuga nge, donc reka mbivuge uko biri, sibyo? Ubuyobozi twatoye uyu munsi, sibyo? Ni ukuvuga ngo bwashingiye kuri ya stati n'ubundi, sibyo? Inshyashya ya indi yabasanze muri salle, yadusanze muri assemblée générale. Kuko n'abakandida batowe tubyoroshye muri ubwo buryo, nta n'umwe twari tuzi muri bose. Sinzi niba ikintu mucyumva neza. Actually umwe oya mfasha kwanza, hagarara aho ngaho. Abakandida twatoye nta n'umwe twari tuzi? Nta n'umwe, kuko bari babiri muri presidence, bari babiri. Umwe yari ngo yabaye umudive ntiyaza, donc hasigara no perezida wacu Nduwaye. Amatora yabaye ku isabato? Bari abakandida babiri, aba ku isabato. Umwe avuga ko yari ku isabato nyine ntiyaza, donc ariko nawe ntabwo twari tumuzi. Dutora Nduwaye. Donc ariko ngira ngo ni gutyo, donc kugira ngo abantu babyumve neza. Na stati rero uko ivuga, ngira ngo wenda matike yakomozaga ku kijyanye nuko donc hari imbaraga zatakaye, hari uko ngira ngo nibyo ngibyo twari turi kuvugira ngo kujyanye n'izo stati zombi. Kuko urumva wenda unakomeza ikiganiro cyawe, kuko umuntu uri kutureba uyu munsi ushaka ko ari umureyo cyangwa se utari n'umureyo, nahoze mvuga ngo ushaka kumenya ido n'ido y'ayo mategeko yahindutse, ariko byose ndagira ngo tubiganishe ku ruhare rw'umufana n'umusanzu we, kuko umusanzu buriya uza kubera na stati ufite mu kintu muri uwo muryango, sibyo? Ikintu ushaka kumenya muri assemblée générale, mbere yaho hari fan club 40 na zingahe? 48. Ubundi zatoye kuvuga mbere kuko habaho gusesa. Hari amwe ma fan club asa nkaho yagiye mu yandi yivanze, harimo n'andi yivanguye, harimo n'andi yaje n'uyu munsi atanakora, ariko yaraje muri assemblée générale. Nse kubivanze ntabwo mbivanze, no kuvuga ngo ndagira ngo mbikumvishe. Donc ubundi fan club zakoraga, kuko ngewe n'indi coordinator wa fan base. Actually ubundi assemblée générale igiye kubaho, izikora ziri active zitageze kuri izo 40, zari 38. Urumva, ariko nyine bamaze gusesa ibintu byose, uko harimo zo twagiye dusezera kubera ubushobozi bukeya, zitagera ku bisabwa, zitubahiriza amabwiriza, bisa nkaho rero bimaze guseswa byose. Hari n'izindi zaje, zasheshwe inshyashya ziraza, donc tugera kuri za 47 nizo zatendinze muri assemblée générale. Urumva, ni ukuvuga ngo rero harimo n'umuntu watendinze actually atanabikwiriye kwatendinga, kuko harimo nka fan club zahagaritswe zitari kinga gutanga umusanzu, ariko zaje gutora. Ubu byumva ibyo bintu nyine zaje gutora kandi zitageze ku rwego rwo kuba zatora. Donc umuntu n'umunyamuryango ushobora kuba umaze amezi 5 udahari y'umuryango utabizi, ariko ugahabwa uburenganzira bwo gutora umuyobozi wa Rayon Sport. Urumva rero ko donc inuvuga ngo stati rero uko imeze, stati uko yari imeze no kwitowe
yemeza ko habaho ni ukuvuga ngo iya mbere yemeza ko harimo ibyo byiciro bitatu abayoboye za komisiyo donc umunyamuryango uri fan club n'abayoboye noneho iyi ngiyi nshyashya turimo uyu nonaha ni ivuga ngo ni za fan club gusa ni za fan club ni ukuvuga ngo ni umuyobozi wa fan club ni ukuvuga ngo abemeye gutora umuyobozi ni ba bandi 47 hakiyongeraho n'abo twatoye ngira ngo none kumva stati kubivuga iya mbere yemeraga ko hazaho abayoboye za komisiyo ariko none uyu munsi iravuga ngo ni abayobozi ba za fan club gusa nibo bafite uburenganzira bwo gutora ariko kubera ko hari n'abo twatoye ubwo nabo directement bose hari icyo ushaka kongeraho hari akantu gato nako nshaka kugira ngira ngo tugendeye kuri iyo stati ya mbere iyo ari kuvuga yo kuri Muhazi nari ndimo mu bayitabiriye ndetse n'imyanzuro yafatiyemo ndumva igihe ihari ariko mu by'ukuri nayo ukuntu yakozwe n'imyanzuro yari yafashwe donc hari habayeho gusa nkaho yumvikana kuri iyo forume ya stati nshyashya iyo ngiyo twemeje kuri Muhazi ariko kubera impungenge zari zihari yuko amategeko yateguwe abantu batagizemo uruhare hemezwe yuko hashyizweho akanama ariko aratorwa ariko hemejwe ko hagiyeho akakomisiyo kagiye kunonosora ya mategeko akazohererezwa abanyamuryango yaba mu buryo bwa email cyangwa se umuntu akajya kuri website ya Rayon Sport abanyamuryango muri rusange n'ama fan clubs babarizwamo yes ni ukuvuga ngo bari bemeje yuko muri iyo myanzuro twavuze ko iyo myanzuro izaba donc izanozwa n'ako ga komisiyo bien sûr kagizwe n'abantu bagize donc twari twahisemo harimo ba maître Hilary na ba maître Ubumwe Jean Bosco b'abanyamategeko bagiye kutwigira neza kuri iyo stati kuko ntabwo twari kuza umunsi ngo dutora ayo mategeko twite tunayubahiriza atangiye gushyirwa mu bikorwa urumva nayo ubwayo uburyo yagiye kwemezwa mbere yuko iyi RGB iza kuyisimbura je nk'umunyamuryango ntabwo ndi puro kuko ntabwo twize tubona email zagombaga kuza donc ngo tugiremo uruhare muri stati ari naryo kosa ngiye mbona ryabaye mu matora y'ejo bundi ba Mike bitabiriye risa n'iryabaye imbere donc amategeko yarateguwe abihonda imbere ntabwo umuryango ushaka kubaho cyangwa se umuryango ufite target yo kubaho abanyamuryango bagirirwa amategeko batagize uruhare mu kwishyiriraho kuko harimo abagonga uyu munsi none twinjiyemo imbere harimo agenda abagonga ariko nibyo ndi kuvuga hagombaga kubaho uburyo bwabo bagomba kugira uruhare muri ayo mategeko uburyo bagomba kuyumvikanaho noneho bakagira n'umunsi wo kuza kwiyemeza kuko ntabwo ushobora kwicara uyu munsi none sabiti ngo unsange iwanjye unzaneho itegeko riza kunyobora nzagira uruhare rizanyobora imyaka 4 ntagizemo uruhare mu gushyiraho cyangwa mu kumvikana so ako kantu rero bari kubereye ariko natekereje ko ryakunyura bigufasha kubaho neza cyangwa ukampa uwo mwanya nanjye ubwanjye nkabanza nkareba koko cyangwa se nkumva tukabanza tukabyumva kimwe n'abanyamuryango nta gitangaza kirimo abantu bagiye mu matora babakwa amatelefone imagine wagiye uri perezida wa fan club uhagarariye abanyamuryango bawe 90 cyangwa 150 bakuzaniye itegeko ugiye kuritora mu izina ry'abantu 150 utabanje gusuzuma utanagishije inama b'abantu bawe uyobora ubatoreye itegeko rigiye kubayobora utarunazi rikwikubisa imbere imagine ntibabonye n'umwanya wo gukominikana nicyo ndimo ndavuga urumva nanga amakosa yagiye ababiri yaba kuri nje niko mbyumva ku giti cyane nka mu magambo make amategeko ariho uyu munsi muri association yitwa Rayon Sport mubereye abanyamuryango ntabwo bamwe muri mwe muyibonamo cyangwa ntabwo babaha uruhare mwe cyangwa se umwanya mwumva ko mukwiye muri ekipe ahubwo nge uzi uburyo nabisobanuramo nkanjye wari muri Assemblée Générale ibikorwa byari bibiri kimwe cyagomba gufata igihe kinini ikindi gifata igihe kinini ahubwo icyagaragaye ni kimwe nuko kuko byose byagombaga gukorwa ku munsi umwe ngira ngo nge niyo mpamvu nkubwira sinzi n'abandi banyamuryango bazabibabaze ariko iriya stati ntago yuzuye ntago yemejwe ni ukuvuga ngo hari ibyo byagombaga gukoreka nk'urugero hari itegeko rimwe ryavugaga ko za fan club umuntu ashaka kujya atora donc kugira ngo utore umuyobozi wa Rayon Sport association Rayon Sport bazabanza muhaza mukikusanya nka za fan club mu rwego rw'akarere
hakibavamo nimba mu karere mu fan club 8 zikitoramo umuntu umwe mu karere. Donc akarere nimba turi uturere 30 ubwo ni abantu 30 nk'ibyo ngibyo ryo twasabye ko ntabwo iryo rishoboka. Ntabwo ngewe nka Mike umwe ushobora guhagararira uturere dutatu cyangwa se uturere akarere kose karimo fan club 30 n'urugero, sibyo? Icyo gihe ubwo nshobora kujya no muri sale nkajyana n'amarangamutima yanjye nka Mike. Ikigaragara rero hari ikibazo se meya ihagarariye nka meya ihagarariye akarere si inyungu z'akarere Mike, ariko iyo tugiye gutora dufate nk'urugero, iyo tugiye gutora perezida wa repubulika, buri munyarwanda wese atora perezida wa repubulika akanamutorera n'aho ari, sibyo? Ni ukuvuga ngo icyo twifuzaga ni kimwe. Rayon Sport nibyo binakubwiye biranagaruka kuri bwa buzima nkwerekana impamvu kimwe twanze nuko tunabyemera n'ibyo ngibyo. Rayon Sport ubuzima bwayo bushingiye ku bantu, ku banyamuryango. Nugira abanyamuryango 30, sibyo? Ni urugero abanyamuryango 30 bakaba aribo bafatira umuryango wa Rayon Sport umwana kuri ibyemezo. Uvuga ngo natwe hari ahantu turi kugenda twigabanyiriza twigabanyiriza ubushobozi. Ni ukuvuga ngo abanyamuryango ni bakeya. Donc sinzi niba kubyumva neza, abanyamuryango bagenda baba bakeya, sibyo? Uko baba bakeya kandi still na babandi n'ubundi ntabwo bafite ubwo bushobozi bwo gufasha equipe, kuko itegeko rivuga ko umunyamuryango agomba gutanga amafaranga 2,000, sibyo? 2,000 nimba dufite fan club wenda dufate fan club wenda dufite izo 40, izo 40 tuzibarira abantu 1,000, kuko ndabizi neza ko batagera mu bantu 1,000. Iyo abantu 1,000 bakuze ni 2,000, urumva amafaranga Rayon Sport yabona. Ayo mafaranga nta nubwo sinzi nimba yanagura n'umukinnyi umeze uti, sibyo? Ntabwo yafasha ko Rayon Sport ku rwego rundi ruri hejuru. Bivuga ngo Rayon Sport igomba gukenera baba. Bivuga ngo niyo amategeko rero aza ka affecting ya kipe. Nibyo ndavuga ko ayo mategeko amena. So rero tuzagenda ntekereza ko yenda hari indi assemblée générale ko yenda hajemo bino bibazo bya covid bigenda bizamuka. Ntekereza yenda kugiye kiza nikigera bazongera bagaha umwanya abanyamuryango. Nanone tukongera tukareba neza buriya stati nkuko twavuze ko hari bigomba bigakosorwa bikajya mu buryo bwiza bubona bwafasha equipe ngira ngo mu buryo bworoshye, kuko ikingenzi no kubaka ngira ngo nicyo cyambere, kubaka mu buryo bw'ubushobozi mu mategeko bwa structure. Kimwe muri ibyo uvuze kubaka hari amikoro. Matiki ibintu byose iyi shusho dushyize hano ku bijyanye n'amategeko n'umwanya w'abanyamuryango uyu munsi nicyo gisobanuro ku kugabanuka k'umusanzu w'abafana uyu munsi. Ejo bundi haje campaign akanyenyeri kaje, ubuyobozi buriho bwa Rayon Sport umunsi bwasohoye ikiswe big announcement, ariko bisa nkaho yajyanye n'uwo munsi. Uyu munsi tuvuge ko mwivumbuye. Oya, si ukwivumbura. None amafaranga ari he? Akanyenyeri muri kugakoresha iki? Akanyenyeri twagakoresheje uburyo bijyanye n'uburyo ekipi iriho. Reka wenda mbanze nguha agashusho gatoya. Buriya abafana ba Rayon Sport aho bava bakagera, burya umusanzu cyangwa se imbaraga zabo zigaragara bijyanye na performance ya ekipe, bijyanye na performance ya ekipe. Iyo ekipe ihagaze neza, buri muntu wese arishima, uyiha 2 uwo munsi arakuba akagira 5. Donc umusaruro uko ekipe ihagaze niko bizagenda mu buryo bwa means y'amafaranga. Uyu munsi wa none ngira ngo wenda za fan club batara iyi reforme nshyashya itarazaho, ngira ngo twari dufite apepre fan club 38. Mike yari coordinateur ndi vice coordinateur wa fan base, ariko hakaba Claude warushinzwe abafana bose muri rusange. Hari bamwe bari muri fan club n'abatari muri fan club. Icyo gihe niyo twajyaga wenda n'urugero nanze iyo twajyaga nko gushaka ubushobozi bitewe na event yari n'umukinnyi ugiye kugurwa, habagaho collaboration y'ibyo bice bibiri. Hari abo tuzi neza donc batari muri fan club, n'urugero twifashishije icyo gice cya Claude, tukaba natwe dufite mobilisation yacu muri fan base, buri gikorwa hagahuzwaho imbaraga y'ibyo bice byombi, kuko Rayon Sport ni ikintu kinini gisaba ubushobozi. Zari fan club ngira ngo zijya muri 38, nibura zatangaga umusanzu ku kwezi uriya pepre 5,300,000 niyo twari tugezeho, yavaga muri izo fan club zose. Uyu munsi wa none reka wenda tureke, harimo ikibazo cya covid cyabaye gituma wenda uburyo bumwe na bumwe bugenda bugabanyuka, yaba ku bushobozi bw'abantu
binafekita noneho ya kipe yacu dukunda wa muryango wacu wa Rayon Sport. Iyo ni impamvu imwe, ariko nanone performance kuko abafana bagaragaje niba iyo big announcement bavugaga twarayitabiriye ngira ngo nerezita bagiye bazivuga amafaranga yagiye avamo, nuko abafana toujours bagifite wa mutima wo gukunda Rayon Sport malgré batari kujya ku kibuga. Ngira ngo na buri match twakanguriraga abantu muri za fan club kugura itike batari bujye kureba umupira, iyo mafaranga yajyaga avamo ngira ngo yagiye agira. Ni ukuvuga ngo byose bivaria no kuri performance. Nyeka yuko n'ubundi na equipe yari hari umwaka ushize ndi umureyo umunyamuryango ntabwo yasubizaga bya bisubizo twebwe abafana twifuzaga kugira ngo tube motive yo kugira icyo tuyiha kirenze. None uyu munsi imibare nkuko bivuze mbere hari moyenne hafi ya miliyoni 6 ya contribution y'abafana byumvikane. Uyu munsi imibare imeze ite, ihagaze ite Mike? Uyu munsi rero uko imibare ihagaze nta na kimwe cya kabiri kirimo muri aya mafaranga, nta na kimwe cya kabiri. Nimba zari ntabwo ari ibintu biteye impungenge. Ni impungenge, biteye impungenge cyane, ahubwo biteye impungenge cyane. Ubu muraveba abantu bavuga ko Rayon Sport izaza ku isoko riremuye saa 11:15 abantu bari gutaha. Urumva hari igihe umuntu we akunda kumva ibyo ashaka kumva, yakumva ukuri bikamubabaza. Hari n'ushobora kuba ari kubona none twicaye tuganira kuri Rayon Sport akumva ko bitamushimishije, ariko ikintu cya mbere kimwe gikomeye uvuze biteye impungenge cyane. Ubwo rega mbe nk'urugero rworoshye, niyo misanzu za fan club yo zikomeza zigatanga imisanzu yo 5 miliyoni nkuko babivugaga ku mwaka, ngira ngo ni miliyoni hafi 60, si byose. Niyo twabona izo miliyoni 5 zonyine uyu munsi, tubonye miliyoni 5 mu mezi 3 ni miliyoni 15, ntabwo twaburamo umukinnyi mwiza. Kandi uvuye mu mafana ubuyobozi butahangayitse, bitagize n'uwemere wese bigora, wowe watanze igihumbi cyawe ugatanga 2 ugatanga ibyo byose rwose ni ibintu numva ko ari ibintu byumva, ariko ntabwo bihari. Ni impungenge zikomeye cyane. Igikomeye cyane rero kurenzaho yenda Matice yagize abikomozaho gatoya, ariko buriya ikibazo cya mbere bukinanira muri Rayon Sport kiva kuri ya mategeko yakaza kangirika. Uyu munsi rero ahantu bitugeze nuko nabo bantu nabo ubwabo ntago bahari, sibyo? Fan club zirahari, ushobora kujya muri groupe ya WhatsApp ukababona ko bahari, ariko minzi ntibahari mu bikorwa, ntibahari mu bikorwa. Ariko njyewe ndabizi neza impamvu badahari. Iyihe rero yitubwira impamvu badahari? Nuko icyambere kwanza ni kimwe, ntago bashyize hamwe. Ari abantu ba kubera iki ibibazo byari bihari byarakemutse, mwabonye ubuyobozi bushya, ariko ubumwe bwagiye. No, umva sabye reka nkubwire, n'ubuyobozi bwagiyeho, sibyo? Nuko njye mbyumva nabibona, nimba ari nabo n'abantu ahubwo nta nubwo bagira n'ubwoba. Njye ntago naba ntari umuntu uzi ibintu, ntazi ibintu by'umupira nkayobora Rayon Sport. Nukuri ahubwo perezida wacu afite umutima ukomeye, kuko bariya bantu bamenyereye. Reka nkwe nk'urugero rworoshye, kandi urabona ko ikibazo no kuba n'ikibazo gikomeye. Turavuze ngo twatoye umuyobozi, sibyo? Dufuye nk'urugero, utekereza ko umuntu ari muri sare, sibyo? Umukandida wa mbere ababuze kubera isabato, sibyo? Aragiye. Wowe dusigaye ni Jean Fidel, sibyo? Muri sare nta n'umwe umuzi, sibyo? Baramutoye nyine, sibyo? Bivuga ngo tugomba, uvuga ngo turamutoye kuko ubushobora gusanga naranifasha. Turamutoye kuko ubwo aravuga inteko kandi yarari mu nteko. Yarari nibyo nivuga. No kuvuga ngo ba bantu hari n'uwo avuga ati ngenda ndambiwe n'ibibazo bya Rayon. Ngenda umuyobozi wa fan club ariko ndambiwe no stress. Reka dushaka ubuyobozi nibura tumenye ko ikifagize n'ubuyobozi. Ubwo twe tumaze igihe kinini dufite ubwo buyobozi, sibyo? Bwarasheshwe. Bago ukuntu abariyo bagira n'umutima n'urukundo rukunda ikipe yabo. Hari igihe n'umuntu wumva umutima wenda gusandara ko bati basi reka ndebe, basi reka mbone uyu mugabo atubwiye imigabo n'imigambi ye myiza, basi reka muhe icyizere hanyuma ndone tuzarebe iby'ejo, sibyo? No kuvuga ngo biranashoboka, sibyo? Ariko uyu munsi nibyo nkubwira, ya mategeko yaraje arahindura ibintu byinshi cyane, sibyo? Dufate nk'urugero akantu gato ngiye mbona kari kana complicemo, kuko iyo uvuze ngo byarakemutse ariko bigakemuka harimo n'urundi ruhande rudahari, ntabwo biba bikemutse mu by'ukuri. Urwo ruhande rudahari ni uruhe? Ko amategeko ntawaheza. Amategeko arawe yaheje. Urwo ruhande rwagiye he? Nibyo nkubwira. Ninde warwirukanye?
ngewe icyo icya mbere ngewe nzi ndavuga ibyo nzi sibyo ni uko twebwe muri asambure generale no mu mategeko mu byo twabonye nta rwego rwari ruhari rw'abayoboye Rayon Sport nk'abantu bayirwaniye ishyaka n'urugero sibyo harimo n'abandi banyamuryango kandi icyo nicyo bababwira Rayon Sport abantu bose bagomba kureshya bose ni abafana kuki mushaka stati z'abantu zidasanzwe ntabwo dushaka umuntu udasanzwe banza unyumve neza Matiki nawe ndagira ngo mugire icyo mumbwira kuki mushaka ngo urwego rw'abantu bameze gutya mu buryo bworoshye na Matiki ari bunyanganire sibyo nta muryango utagira abantu bakuru ntawubaho nta muryango ugira njye Mike reba ukuntu ngana ariko Mike sibyo ubu nduta umusaza nka Vitali umaze imyaka 100 muri Rayon cyangwa 30 muri Rayon Sport murute agende nyine ahere gutya bavuga ati Vitali okay nta kibazo Mike noneho ni ugiye kongera kwicara nkanatekereza Rayon Sport nibyo bwo mfite ibitekerezo mfite n'ubwenge nanabikora ariko kuki iyo stati itamuha uburenganzira mu nzego z'ibanze na heno hejuru habamo bavuga ari kijyana kuki abantu bose iyo umuntu afite ubushobozi aba afite ubushobozi no mu nta n'ikipe niyo yose mwize mubona yateye imbere ifite ishinzwe kuba free fan clubs igira umuyobozi wa Barcelona babahindura kangahe bagaruka ikibazo ni kimwe ahubwo ikibazo nuko ahubwo abantu batora umuntu udafite ubushobozi bwo kuyobora equipe utumve neza icyo kintu ariko ikibazo ntabwo ari uko ari umuntu none uyu munsi abo bantu uvuga bitewe na parcours yabo muri Rayon Sport n'ibikorwa kuki cyangwa se harakorwa iki kugira ngo bave muri iyo nguni bishyizemo cyangwa bashyizwemo bagaruke ku meza bagaruke mu muryango bagaruke mu biganiro by'umuryango ese ubundi umuryango urabakeneye uyu munsi utabakeneye cyane urabakeneye cyane cyangwa nibo bawukeneye barawukeneye ariko nanone reka tubanze turebe tujye kuri y'ishusho y'ikipe ya Rayon Sport nta handi hantu ikura ubushobozi bwo kubaho ibukura mu bakunzi bayo ntabwo uyu munsi wa none ngewe Matici nyoboye fan club ndicaye nshyizeho structure y'uburyo fan club izabo turayemeje ndicaye ndategereje ngo abanyamuryango ku kwezi bazajya batanga umusanzu nta rapele yabayeho nta nama nta kubereka ibikorwa byabayeho nta kubagisha inama nk'abanyamuryango kuko uyu munsi wa none Rayon Sport iramutse igize ikibazo kirenze ubushobozi isanzwe ifite ku kwezi reka twemere bavuga yuko ikipe igomba kubaho mu buryo yishyikira muri bya bihumbi 2,000 byacu dutanga barifuza ko barifuza ko ibaho muri ubwo buryo bw'ibihumbi 2,000 kuko nibo abanyamuryango ifite uyu munsi wa none nibo abanyamuryango ifite ariko hari abanyamuryango barenze ibihumbi 2,000 bafite ubushobozi burenze ibihumbi 2,000 kuki batabuzana nibyo ndimo ndakubwira iriya stati yateshejwe agaciro rifite abanyamuryango bagera kuri 480 hari abo twajyaga mu nama hari inama zaberaga Alpha Palace izindi donc izanyuma ngira ngo zabereye iya Kicukiro hotel ya Kicukiro Sport View bagasoma abanyamuryango ugasanga hari ababuze byatumaga ngo mu gushaka kuyihindura bavugaga yuko ngo bituma isubikwa kenshi kuko 2/3 byayo kugira ngo iterane imyanzuro ifatwe urumva motifu yabayeho kugira ngo iyo reforme ihinduke ngo kubera ko isubikwa kenshi ngo tubanze dukureho tugabanya abanyamuryango umuntu kugira ngo umunyamuryango donc yarandikaga cyangwa se akabisaba inteko rusange ikamwemeza ahari akajya akomeza agatanga umusanzu uko awubona nta nama yigeze ibaho itesha agaciro w'abo munyamuryango kuko atubahirije ibisabwa wenda n'urugero uwo muntu agiye ku ruhande araje kuri stade arebye umupira waragiye ejo bundi mu gitondo haba haje noneho irindi rivuga ngo abanyamuryango 30 nibo bemewe babandi 450 bandi bagiye baratakaye uwo muntu ntabwo uzasubira inyuma mu gihe utamuhaye agaciro ngo ujye ku mwaka bwa bushobozi n'urugero icyambere cyo n'umunyamuryango yarabutakaje icya kabiri umukene w'ubushobozi noneho kuko Rayon Sport reka tuvugishe kuri uyu munsi wa none si sport yonyine ihari iri kuduha ubwo bushobozi ariko ntabwo
Skol na Rayon n'abafana na za fan club dufite ubushobozi bwo gutunga ikipe nka Rayon Sport mu myaka 3 ishize yari iri kuri payroll ya miliyoni hafi zirenga 20, sibyo? Wajya kure ibyo yinjiza ku kwezi ana miliyoni 10 zirimo nayo ngayo Skol yatangaga n'urugero kugira ngo ibeho habagaho ibyo bintu mu muryango abamo ibibazo birashoboka, ariko ejo igishoboka kugira ngo mu muryango wongere uhure ya Rayon Sport ari nacyo warusorejeho kugira ngo yongere igaruke nukwica. Ntabwo umuryango, iyo umuryango urimo ibibazo ntabwo bajya hariya ku kagari ngo akagari kababwira amategeko agiye mu muryango muyubahirize, ahubwo ababishobora bose baratumirwa muri wa muryango bakajya inama bagacoca ibibazo bagashyira hamwe bagafatikanya, ariko ntawirukana hanyuma wowe ukazinanirwa. Icyo kintu muri Rayon Sport nkeka ko uyu munsi wabonye kiramutse kibaye ntiyitwe Rayon Sport ya za fan club, niko mbyumva, kuko hari n'abatumva akamaro ka fan club. Twamaze imyaka igera muri 3 dukora mobilisation, tumanuka mu ntara za Nyagatare hose icyangugu tujya gufungura za fan club, twamaraga amajoro 2 uriyo ujya kumvisha abantu kandi bakundana, ariko nzajya nta amafaranga yanjye buri kwezi, ubundi umutekano wayo ubundi umeze ute muzashya kuri konte donc ni ibintu birebire aho se siho ubuyobozi buriho uyu munsi bubabwira ko abantu bagomba gukomeza inzego aho gukomeza abantu n'amazina y'abantu. Ese kuki ko muri izo nzego bishoboka yuko nabo bantu bashobora kujya muri izo nzego zindi nazo zikaba ziri muri statut ya Rayon? Ubuyobozi buriho uyu munsi buravuga ko hakomezwe inzego, ariko tureke gukomeza amazina no kubyibushya amazina. None se dufate nk'uyu munsi Nduwayezu Fidel se tuvuge ko habaho presidence ya Rayon Sport hahitagira president aze se ajye muri stade tumwicaza inyuma ngo ko turi kubaka inzego. Umuntu mukuru aba ari umuntu mukuru, is the reality, nta n'umuntu ushobora kwihunga. Nibyo nababwira, nta muryango utagira abantu bakuru. Abantu bakuru muri Rayon Sport nibyo nababwiraga, bariya bayiyoboye ntago turi kuvuga ngo turashaka ngo kanaka ngo yegaruka kanaka garuka, no, twe turashaka ngo umuryango wicare nitubona sabi tubikwiriye kuyobora Rayon Sport uyiyobore. Ntabwo turi kuvuga kanaka na kanaka, kuko impamvu ndi kubikubwira uno munsi ni umunsi nacyo niba koko turi kugendera mu mategeko, ubwo murategereza imyaka 3 ishire cyangwa 4 ariko abantu bazicara. Ibyo nta kibazo ushobora kubona ibintu yashira ariko ipfuye, ariko tubanze tureba ikipe iri uyu munsi. Hano turimo turareba kuri uwo muryango wabaye wa 7 mu miryango 15, ubundi wari umuryango wa mbere, nabwo turaza gutegereza nibyo nta kibazo n'icumi wayitegereza kugira ngo urebe ko hari ikintu gishoboka. Ariko dufite n'uburenganzira bwo kubinda ko turi abanyamuryango, kuko abanyamuryango nicyo nari ngiye kugeraho. Abanyamuryango bashobora kwicara bakavuga bati se none se bazongera bicare babatorere? Why not? Gute se ayo makosa yabaye nizere ko arimo aratanga none ko uyu munsi ikibazo gihari nyamukuru umusanzu w'abanyamuryango wa 2 wa miliyoni 20 wa miliyoni 100 uyu munsi tutitaye ku buyobozi buriho nuko bwaje buri gukorera Rayon Sport no mu nyungu za Rayon Sport. Sinkeka ko uyu munsi muri komite hari umuntu tutitaye niba yaragaragaraga kuri stade cyangwa ataza, sinkeka ko hari umuntu uri muri komite agambanira Rayon Sport cyangwa se atagamije neza Rayon Sport. Ariko se aya maboko tuvuga ko yatakaye yahekaga Rayon Sport aragaruka ati tutitaye kuri ibyo bintu byose bihari n'amategeko n'ingingo zibakumira, ariko ko umuryango bakeneye, umuryango uburare, umuryango birukana abana ku ishuri. nibyo mvuga buriya tuhere mu miryango yacu, yaba utishoboye cyangwa wishoboye. Nzi neza ko iyo habaga ikibazo runaka umuryango uraterana ukavuga ati duvuge ntabwo ushobora guhamagara famiye yose, ariko buriya mu muryango hari abantu mukora ngo kanaka muzi tuganire. Sibyo waba mvuga ni komite, sibyo ni ukuvuga komite ifite abanyamuryango, sibyo kandi ifite abanyamuryango bafite ubwo bushobozi. Urumva nimba rero komite ifite abanyamuryango ibizi neza ko hari abanyamuryango bafite ubushobozi kandi ashobora kugira icyo bafasha ekipe, komite nitera intambwe ya mbere yegera abanyamuryango, nitera intambwe ya muri rusange cyangwa abanyamuryango. No, uvuga ngo uyu munsi tuvuga ngo komite, mvuze komite, ntabwo turi gufata umuryango wose oya. Komite irabizi ko muri za fan club hari amafaranga makeya, nta n'ayahari kwanza, niko nabivuga.
nigenda irebe ba bantu mvuga bafite ubwo bushobozi ibegere ibabwira ati rero mwabagabo mwe ni mwe abanyamuryango tubona twakwifasha kandi mufite ubushobozi mu gihe icyo mufasha umuryango wacu sibyo nimba hari impungenge nabo bafite bazibamare ni urugero sibyo ubwo urumva ibyo bintu byoroshye abantu wigijeyo wababwira icyo kintu bagomba kwiranja bakabikora nta yindi shwa kuko none se rego dufate nk'urugero ibintu ni bibiri Rayon Sport nitungwa na bibiri sibyo n'amagajo mu cyiciro cya kabiri turajya munsi yayo urwo nicyo ni kimwe ni ukuvuga ngo rega dufate ako mubitanze muri benshi abari muri benshi kuki mutatanga bibiri byinshi kuri kakanyenyeri niyo nzira yo kubageraho kuri ba bandi benshi batabasha kuyatanga nayo ntayihari uyu munsi wa none wenda sinzi wenda ashobora kuba ari structure wenda iri guteganywa ku buryo na wa mufana wo hasi twe twabashaga kugeraho cyangwa se Claude yabashaga kugeraho cyangwa se undi wenda wagiragaho uburyo message agiraga ariko uyu munsi wa none ntabwo birimo bigera kuri babandi bo hasi akandi kantu nabo bantu bakururega muri kuvuga izo fan club bazibamo n'ubundi baba barenzeho n'ibyo bibiri babitanze ariko ntibihagije ntabwo rero uri bujye kumubwira muri fan club yatanze n'ubundi bya bibiri urumva nurangiza ujye ngo perezida wa fan club ajya kumubwira ariko muri Rayon Sport turacyafite ikibazo inkunga iracyari nkeya umusanzu usabwa buri kwezi yawutanze muri fan club barawutanga bya bibiri bye barabitanga nabo ni umusanzu wa fan club sinshaka kujya muri detail kuvuga ngo muri fan club itanga uyu nguyu runaka atanga ngahe ariko muri fan club iyo urugero wenda nka Gikundiro Forever itanze amafaranga harimo umuyobozi runaka wayoboye Rayon Sport aba yatanze umusanzu wayo muri bya bihumbi 150 cyangwa 200 batanga buri kwezi harimo umusanzu na wa muntu wayoboye Rayon Sport turimo kuvuga ufite n'ubushobozi burenze ubwo ariko kuko ari wo umusanzu wa fan club yabanje wuzuza none hari ikibazo atanze miliyoni 10 cyangwa 20 zikitirirwa fan club aho kugira ngo zimwitirirwe aho rero niho mbonamo ikibazo turashaka gufata abanyamuryango bose twavuze ko tujye kubafata mu buryo bungana niba umuntu atanze ibihumbi 2 muri fan club undi agatanga miliyoni 10 abo bantu baraza kugira ijambo rimwe Sabiti turaza gukenera abavuga rikijyana rega Sabiti turi gusimbuka abavuga rikumvikana abavuga rikumvikana kuko nibyo nababwiye umuryango reka mbabwire no mu miryango yacu mu buzima busanzwe tuba dufite rwose papa bihagazeho umuntu avuga ati kanaka kabaye ikibazo tukibaze kanaka sibyo icyo ngicyo ni umunsi n'icyo nibyo nkubwira ariko ngo hari n'imiryango niyo waba uri muto ariko ikofi imeze neza ni wowe uhabwa ijambo ariko reka nguhe nk'urugero uriya muperezida ejo bundi uriya muperezida wa Barca ejo bundi yari yitwa nde Juan Laporta wa Barca uyu bagaruye niyo Laporta yaragarutse asimbuye Bartomeu hajya ngo agirane ikibazo na Messi ube bya bintu nabwiraga hari akantu kanya bavuze ngo nitwubaka amazina y'abantu ariko nyamara ubuyobozi burahindutse kugira ngo abantu babone umukino sinzi niba kucyumva icyo kintu ni ukuvuga ngo tube sinzi ngiye ikintu mba mbona hari igihe tunashakira ibibazo aho bitari actually ikibazo si abantu ikibazo si kanaka si Mike si Matici si Sabiti no ikibazo ni kimwe Rayon Sport ntago yaremewe nkuko bavuga ngo nakavuyo no ntago ari gutyo bimeze nibakemure uburyo structure cyangwa uburyo bw'imiyoborere sibyo ariko nibajye nanone bareke uwo muntu afitinge muri iyo miyoborere sibyo nibiba kuvuga ngo tuzanye imiyoborere mishya reka njye nk'urugero dufate nk'urugero none ahangaha sibyo komite imaze ngira ngo imaze amezi angahe sinago nibuka neza umwaka sibyo umukozi aracyari Adrien wenyine sibyo umukozi aracyari Adrien wenyine uko bakarasaga uko bagira gute byose biracyari the same sibyo administration yahindutse niyihe dufate nk'urugero uyu munsi inzira kwibaka ni inzira ku buryo se wubaka administration umwaka wose none zo kubaka administration umwaka wose ukazubaka ikipe ryayo dufate nk'urugero uyu munsi ikipe iri kubura amafaranga sibyo ngiye nkwereye kuntu hari n'igihe abantu bubwabo nabo basa nkaho hari inzira umuntu afata ariko ugakenera bwa bujyana ugakenera abantu bakuru izo fan club dufate nk'urugero mbere ni gutya zari zimeze zari rwose ziri mu kavuyo nka gutya zimeze uyu munsi ariko impamvu hagiyeho coordination sibyo ikibazo ntikize kuba Mike no ikibazo kibe ngo ese ya fan base yari iriho nta kamaro yari ifite ugiyeho komite igiyeho imaze umwaka wose ntabwo iramenya ko umwaka ushize cyangwa igihe basemburaga ino fan base yatanga miliyoni hafi 60 ku kwezi hakiyongera neza recruitment zikagira hafi kuri miliyoni 80 ntabwo abona ko ari imikene kuki se akibareka gutyo donc urumva ko hari amaboko hariya nawe ubwawe uri kwiyima
fan club zirahari, ikintu bakora cyakoze birirwa baganira kuri group no gucyocyorana kugira ngo none wenda tunasoza kuri ingingo nagira ngo mbabaze umufana uri hariya hasi n'umufana witwa ko ari hejuru aho ngaho, umwaka w'imikino mushya ugiye gutangira, mwebwe ishusho mubona mu buyobozi, mu bafana, muraza guhurira hehe kugira ngo ya kipe yabaye ya karindwi umwaka ushize itaba iya 14? shampiyona yatangira mu kwezi kwa 10. urumva ni hafi cyane. Iyo ugereranyije n'ibyo byawe ndi nakubwiye umunsi wa none, ntabwo tubona ubundi Rayon Sport wayibonaga mu igura n'igurisha mu gihe cy'isoko. Hako isoko ryo riracyafunguye ariko rirafunguye. Banongeye umubare w'abanyamahanga. Rifunguye ku banyamahanga kuko umunyarwanda mwiza uyu munsi wa none, umukinnyi mwiza niba ari muri APR, ni ibintu byahindutse kuko ndemera ko mu myaka 2 ishize 3 umukinnyi mwiza ari muri Rayon Sport. Twatakaje akantu. Niba umukinnyi mwiza uyu munsi wa none ari muri APR, umwiza wa kabiri umukurikiye akaba ari muri AS Kigali, umwiza wundi wakurikiyeho kumva akanyakanya ukumva uyu munsi wa none ari muri polisi. Rayon Sport ni ikipe igiye gutunga umukinnyi uri inyuma. N'urugero nabonye ejo bundi za Kiyovu na za AS Kigali zirimo ziyubaka kunaturusha. Twe ntabwo tugaragara ku isoko, turimo turagura. Hari rirarenga se? Nibyo ndimo ndakubwira, aba bakinnyi beza bashizemo bamwe Rayon Sport yakagombye kuheraho ku banyamahanga kugira ngo tuzane abanyamahanga baze gutanga support. Kereka iyo uza kumbwira itwenda rirafunguye rimeze nk'iryo muri Tanzania, wemerewe kuzana abanyamahanga 10 cyangwa 11. Kuvuga nk'uwihebye. Njye narihebye. Sinzi guca sinzi guca ku ruhande. Uyu munsi wa none niba muri gatatu, n'urugero reka mvuge wenda kuri lateral gauche, niba kuri gatatu ya mbere yari Mangwenda akaba yaragiye, ya kabiri ikaba ari Rutanga, ya gatatu ikaba ari Claude uri muri APR, uko niko nge nzibona, iya kane ikaba ari Christian wa AS Kigali. Nta numwe twebwe dushobora kubona muri abo ngabo. Ntabwo uri buze kumbwira ngo nzawe ufite gatatu ikomeye. Hari ikintu abantu bajya bashaka mu magroupe ya sport, abantu bajya bagira ngo abakinnyi bose bo mu Rwanda ngo bari ku rwego rumwe. Gute se bari ku rwego rumwe? Hari umukinnyi uzi nimero 10 mwiza ubu ngubu muri iki gihugu turi kuvuga atari Muhadjiri. Why not Muhadjiri? Ngewe ntaba mufite muri Rayon Sport. Isoko ryararayije bijyanye wenda n'ubushobozi n'ibyo bibazo bidaheri byacu turimo. Ariko guhuza rero ni ugutega wenda umwaka utaha tugategura sezitaha abanyamahanga tugashaka batana, ariko abandi bikura nkota. Twavuga ku bijyanye n'umwanzuro cyangwa se ku byo aho mubona umusanzu wanyu, abafana bakuru, abato, abakuze, abifite n'abafite ubushobozi buke, abantu baraza gusenyera umugozi umwe, ariko se mu buhe buryo kugira ngo ibyabaye ntibyongere? Matici mu mvugo ye harimo, reka mbivuge neza nk'uko nabivuze mu kanya, harimo kwiheba. None amikoro araza guturuka he? Muraza kubigenza mute kugira ngo n'abagiye mu nguni yo bagaruke? Murakoze. Ikintu cya mbere cyiza cya mbere gihari nuko Rayon Sport abayikunda n'ubundi ni babandi baracyayikunda. Usibye ibyo byagiye biba ku ruhande ariko baracyahari. Intambwe ya mbere numva iterwa igomba guterwa n'ubuyobozi mu buryo bwose bushoboka. Bakwiye kwegera buri wese ababona ushobora kugira icyo amarira Rayon Sport, batitaye ku kintu cyose cyose, bite ku kamaro n'icyo agomba kumarira umuryango. Cyo ni kimwe icyo bagomba gukora. Icya kabiri, ya Rayon Sport igizwe n'aba bantu nyine, ni hongere habeho mobilisation, ni hongere habeho coordination zihuze bya bikorwa, kuko nabyo byavamo bwa bushobozi. Ikindi cya gatatu, ntekereza ko no kubareba ubwabo buri hirya no hino ahantu bari, ntekereza ko bakwiye kugira flexibility muri bo, bakwiye kubohoka, bakwiye kumva ko hari uburyo bwiza bugiyeho, cyangwa se hari uburyo yenda ubuyobozi yenda bugiye guhuza abo bantu, kuko nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi, no gushaka guhuza izo mbaraga, guhuza ubwo bumwe, ufite ubushobozi, ufite buke, ufite bwinshi, bakamuhuza bakagira icyo babona. Ikindi ntekereza ko hatagomba kubaho kwinangira ku muntu ari wese.
yaba ubuyobozi ntibwumve ko ari ubuyobozi umuntu azaza akabasanga kuri biro hoya nibamanuke kuko Rayon Sport niko iteye ni y'abantu kandi iyo ufite abantu uba ufite byinshi uba ufite ubwo bushobozi nibasanga umuntu wese ufite icyo ashobora kuba yayifasha hatitaye ku magambo hatitaye ku tuntu twose tuve mu nzira numva njye inama nabagira ni ikindi cya kabiri ngomba no kuvuga no kuri aha cya gatanu hari ibintu bagomba njye hari ijambo ntajya nkunda Rayon Sport ngo ni y'akavuyo Rayon Sport ngo iri hasi donc isa nkaho iriho rigobokwa Rayon Sport bashingira ku niyo kipe yinjiza amafaranga menshi niyo kipe ifite abantu benshi niyo kipe igera ku marushanwa makuru ahubwo rero Rayon Sport rero kwisapotinga kugira ngo ibyo bintu bibe byiza kuko urebye amakipe yo mu Rwanda ushobora gusanga ahubwo iri on top kuko performance zayo ni nziza ahubwo ikigomba gukosorwa ni kimwe bagiye bahindura nimba habayeho ikibazo muri administration n'ibihindurwe muri administration nimba ari mu bibazo bya mikoro ntihashakishwa mikoro ariko ntibagashaka gufata ikintu cyose ngo bakigire akavuyo bakigire gute donc niko navuga kandi numva ko natwe nk'abanyamuryango icyezo umunyamuryango wa Rayon Sport rero hose namushishikariza kwitanga mu buryo bwe bushoboka keretse umuntu uzamubanira akamubuza kugira icyo akora ariko nimba yuko afite ubwo bushobozi afite urwo rukundo ni bafatanye ni bumvikane donc ibikorwa kandi buri muntu wese ajye mu mwanya ashoboye hatitawe icyo ari cyo cyose umuntu najye mu mwanya ashoboye ibyo bizongera kuko nimba dusiganya abanyamahanga batanu turabona abo batanu ariko n'abo banyarwanda rero tugiye dushakisha hirya no hino kugira ngo turebe n'abandi bashobora kuba bagira icyo bafasha ekipe tugafatanya kubaka umuryango ngayo nguko rero ya Rayon Sport hari byinshi biri kuvuga ariko ndakeka ko ibyo abantu bavuga byose ibyo bakora byose bigomba kuganisha kuri ubwo bumwe ndetse no kubaka ikipe yego ibibazo ni byinshi ariko nta washidikanya ko ibisubizo nabyo byakagombye kuba byinshi abafite ibitekerezo muri Rayon Sport barahari abafite ubushobozi amikoro barahari igisigaye rero no kureba ahantu abantu baza guhuriza kugira ngo iyi kipe yongere isubire ku mwanya wayo nk'uko abakunzi ndetse n'abafana bayo babyifuza uyu munsi reka nshimire abatumirwa banjye b'umunsi nshimire ikipe ngari namfashije kubagezaho ikiganiro Cafe Sport kuri uyu munsi mwakoze mwe mwese twabanye mu kiganiro Cafe Sport dukomeze tubashimire cyane nishimire na Gladen Coffee nawe uba wadufashije n'agakawa keza hano mu kiganiro mwakoze rero ikiganiro Cafe Sport naho ubutaha